nyagato turakubaga ndabwa se kuki mugiye kumbaga mu kubera iki barambwa bati mpamvu tugiye kukubaga biragaragara ko ni harengaho n'umunsi umwe cyangwa ibiri ushobora kuba washwanyuka inkovu bigatuma ugira ikibazo kirenze uko twambateruramo bwa mbere ndabyara barambaga ubwo muri abo bana barindwi mbazwe inshure sheshatu harimo nyine izi mpanga nizo mperukirwaho kubyara mbazwe noneho umugabo buri abagabo n'abanyantege nkeya umugabo yaje kugira arambwira ati rumva wa mugore nkubwire nge ndabona aba bana batazaba kuko nimba hari abana batera ubwoba n'abana b'amezi atandatu nta nk'abantu bazi wendo dukwavu tuba tuvutse niko baba bameze nta musatsi nta na kintu na kimwe kindi waba afite bagenda bireme kuko bukeye n'uko bwije araza arambwira ati rero wa mugore nge ndabona abana arabo kundusha araba ibibazo none hari umuntu wambwiye ko agomba kundangira umuti tukawuvanga n'amazi noneho ukaza gucunga abaganga basohotse ukabatera inzo nshinge uko ari ebyiri barangiza amaze kuzibatera bagapfa tukabashyingura kugira ngo bakomeze kunesha umutwe dore ko n'ibintu binshizeho nahise nitura hasi bahita bantirura kubera kubyara aho twari turi bahitaga ngo ni kuri mana mfasha we yahise ahava agenda dukurikiye bo bagarutse kureba umurwaza wanjye bahamagara amazina basanga yagiye baramuhiga baramubura yiriwaho banjyanye muri moroge amakuru naje kumenya banjyanyemo ari mu masaha ya saa 11 za nimugoroba birangije arategereza araheba baramugonga umutwe urajanjagurika bahita bamuzana bahamugeje bahamugeza yapfuye bahita bajya gutegura moroge bari bumushyiremo ngo babwira umutaravayeri ahubwo abatire bazamuka ruguru aho dushyira abantu batabye imana utunganya ahantu turi bushyire no murambo yaraje ahageze asanga akinguye urugi yinjiyemo Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe ni juri mbere imana fitu rero ndabasuhuje cyane ikaze mu biganiro byacu Manuro TV tubahaye ikaze mwese aho mudukurikiye muri mahoro y'Imana akomeze kubana namwe no kuba kuri mwe mwese mukunda munakurikije ibiganiro byacu muraza kwihanganira rero gahunda zigiye kubera ngaho ko ni ikiganiro tujye gukora ariko mu buryo navuga ngo nubw'amarira menshi cyane agahinda bijyanye n'inkuru y'aba bombi muri kubona ahangaha n'umuryango wabana 10 mama wa 11 ntabwo bafite aho kuba usibye kuba bashobora gutizwa ahantu hakanya gatoya ni inkuru yihariye kandi babaje cyane murabona naba bana b'impanga afite ahangaha n'ubuzima bugoye cyane kandi bubabaje bijyanye n'ibibazo bitandukanye yagiye anyuramo aka kanya rero mwese aho mudukurikiye muri ndasaba ko mu byo urimo urakora byose mu kanya ufite kabe gato kabe kanini uze kukadutiza kugira ngo ubashe kumva bike yabigize iki kiganiro mu buryo kugira ngo urusheho kwiga no kumenya ndetse no kumenya inama wahereza uyu mubyeyi twabashije gusura ushobora kwibaza ahantu turi ni hehe hari urutoki rwinshi cyane turi muri Sake ni mu karere ka Ngoma ni mu burasirazuba bw'u Rwanda abantu benshi cyane bazi nk'ikibungo niho twerekeye uyu munsi kamera zacu niho twazerekeje ni ibihe bigoye cyane kubona ibyo tuvuga biragoye ariko byinshi byo biraza kugenda byisobanura mama reka maze nkwakire Suzana dukurikiye uburyo nk'umukristo watwakiriyemo reka nabwo tuze kubukoresha twakira tuyikaze n'abantu badukurikiye muri kino kiganiro kugira ngo ibintu bize kugenda neza cyane Yesu ashimwe cyane amen mazina rero kugira abantu dukurikije nange nitwa Nyiraminani Perusi ndo mu mama mfite abana 10 mfite barindwi banjye nabyaye n'abandi bana batatu ndera ubwo twese hamwe turi abantu 11 ndaho niyo mpamvu ubona ndi hano kubera Imana rero niyo mpamvu nshaka kubanza gutangira nsenga Imana kuko ari ingejeje aya masaha iyo nza kuba atari Imana banjye haba hari bagiranye ariko Imana ntiyabyemeye Mana ishimwe cyane. Iteka Mana yacu nongeye kugushima, nongeye kuguhimbaza, nshimye ubuntu n'urukundo rwawe,
Dushimiye ko waturinze tukaba tugeze amasadume ku mukabazima izina rye rihabwa icyubahiro waturinze uturindira mu mpande enye z'isi uturindira hirya no hino arinze umujakazi wawe mu nzira hageze hano nyagora ku ngoma umuja wawe nta gikuba cyacitse nanjye ubwanjye warandinze undindana n'umuryango witeka Imana tugeze amasaha ku itariki nta gikuba cyacitse ndagushimye ibyumva uri mu gihugu cyo mu ijuru ndagushimye Romana turi tugiye gutangira ikiganiro n'uyu muntu wohereje nyagora ku ngoma wari ubizi ko aya masaha tuzaba twicaye ahantu kuko njye nk'umwana w'umuntu ntabwo binari mbizi ariko we wari ubizi uko wenda ari umugambi wawe niyo mpamvu nanjye nongeye kugushima aya masaha rero ndakwinyeze kugira ngo kubane natwe tuzengurutsa amaraso ya Kristo ubuntu n'imbabazi byawe utugotesha ingabo ni ndetse n'intoya uturindira umutekano kukuri Imana igira neza kandi nabari budukurikirana uwiteka Imana ikomeye ubahe gukomera uwiteka Imana birashoboka ko arafite ibikomere birenze ibyanjye ari kuri Imana ituze ukamenya n'amazina yacu uri Imana igikiza ibikomere ndabizi ko na nyuma ya zero ugikora niyo mpamvu nizera ijambo ryawe urakoze rero cyo twamaganye ni Satani mu izina rya Yesu majwi yose avuga turogoya turatsinze mu izina rya Yesu turaritse umwuka wera kugira ngo ariwe twumva ahantu imirindi yawe twumva igenda agenda muri twe nidutangirana natwe gasozanya natwe turashima izina ryawe ryera byose ni mu izina rya Yesu musabye neza urakoze amen Imana ihe umugisha cyane abadukunda mwese ndetse namwe mutatwifuriza ibyiza Imana ibahe guhumuka ku maso ndetse no kugira urukundo kugira ngo tukomeze kugira ibijyanye n'uko iby'uru rugendo bigenda bidusaba byinshi ndetse uburyo umwe cyangwa se ubundi ariko ibiriho ubundi ibindi byose bizaza Yesu niwe rufatiro Kristo niwe mwami reka rero tukomeze tumwizere byose birakomeza kugenda neza cyane yitwa Nyiraminani nkuko yatangiye bivuga nta gushidikanya uhita wumva ko ari umwana wa munani mu muryango uyu munsi abantu rero badukurikiye cyane bashaka kubaza muri sake bashora ko baza amateka y'umubyeyi kuva mu Bugesera kugira ahangaha nabandi bagiye kubyumva bwa mbere Imana ibaho umugisha kwa mwahisemo gukurikira kino kiganiro kugira ngo ubashe kugira byinshi cyane mumenya kuri uyu mubyeyi mama ihangane rero ndabizi ntabwo yabyoroshye na wararitse buse noneho ndagufasha ikintu kabyara oya ndabyimenyera ibi sande ndiyizi abikomeye ariko abizi kumva ndi bubyikorere Yesu we takwita mu mutwe nabonye mbakoraho bakariramba nkufata uterura iyo uyu nguyu nyine impamvu ikibazo cyane bafite no kubera ko abatari bwicare yego iyo mwicaje arababara ntabwo yicara keretse kwicara ku bibero cyangwa ukicara umwiyegamije nuko rero ukomeze kadukomeze tuganire kirengo abantu badukurikiye ngo umutima usobetse amaganya udasobanura amagambo ariko Imana ikuyobore kugira ngo ubashe kumenya icyo ugomba kuvuga kuri iyi nshuro uriyo kugira ngo nadukurikire baze gusobanukirwa cyane yego Perusi ni muntu ki wavukiye hehe se amateka y'uru rushako yo turaza kuyinjiramo ariko reka tubantumenye ngo Perusi ni muntu ki yena n'abantu badukurikiye ushobora no gusanga ari na bene data mwaba munaziranye cyangwa se mwaba munavukana ashobora kwita barushaho kubisobanukirwa cyane muri ubu buryo Njyewe navukiye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi aho ababyeyi banjye bari batuye papa yaje gupfa muri Jenoside urumva navuka nyine ndi umwana wa munani nk'uko wabyumvishije ariko mu bana bacu hasigaye njye na mukuru wanjye abandi bose barigendeye mama nawe ni umuntu ufite ikibazo bitewe na Jenoside nyine baramutemaguye agira ikibazo cy'ihungabana mu mutwe ariko atuye i Bugesera baracyabi Bugesera yego bose barapfe muri Jenoside abavandimwe uko ari bane nibo bapfanya na papa abandi babiri twababuriye irengero ntabwo tuzi ngo baguye hehe ntabwo muzi ngo ariko nyuma ya Jenoside namwongeye kubabona ngapi ntabwo twababonye ariko turabizi ko batari ko kurumva nimba Jenoside yarabaye akabashize igihe kingana gutya nta makuru ntaki ntabwo bavuga ngo ufite ibyiringiro yuko abantu baba bakiriho ubwo rero hariho njyewe na mukuru wanjye umwe atuye i Bugesera nyine ubwo rero njyewe naje gushaka nyuma ya Jenoside ubwo urumva nawe kwiyubaka ibibazo bya famiye ngiye nari mutoya nyine intambara yarangiye ndi muto muri Jenoside nyine ubwo nari umwana nigaga mu wa kane aho irangiriye rero
nkomeza kubaho mu buzima butari kurererwa mu muryango urabyumva ko umuryango wari umaze kurangira yego nkomeza kubaho gutyo igihe kigeze mbaga inkumi nza kugira igihe cyo gushaka nshaka umugabo mushaka afite undi mugore batandukanye bafitanye umwana umwe aza kumuduha turamurera igihe kigeze nyine umugore araza aramutwara sigarana n'uwo mugabo nange ndabyara bwa mbere ndabyara warambaga ubwo muri abo bana barindwi mbazwe inshure sheshatu harimo nyine izi mpanga nizo mperukirwaho kubyara mbazwe nyuma yabwo rero kuko zino mpanga amaze kuzibyara twahise tujya bahise bashyira muri covese bavukiye amezi atandatu badashyitse kubera izangaruka zo kubagwa ngiye kwa muganga barambwa bati ni tutabateruramo uzashwanyuka bahita babatiramo babashyira mu byuma birangiye imiti nafataga cyane hanze niyo yari ihenze kurusha iyo nafatiraga kuri mituweli ubushobozi buba bukeya mba ngombwa ko twiyambaza imitungo twari dufite imwe turayitanga kugira ngo ture ko wenda abana bakira noneho umugabo buri abagabo n'abanyantege nkeya umugabo yaje kugira arambira ati rumva wa mugore nkubwire nge ndabona aba bana batazabaho kuko nimba hari abana batera ubwoba n'abana b'amezi atandatu nta nk'abantu bazi wenda dukwavu tuba tuvutse niko baba bameze nta musatsi nta na kintu na kimwe kindi waba afite bagenda bireme kuko bukeye nuko bwije araza arambwira ati rero wa mugore nge ndabona abana arabo kundushya ari ibibazo none hari umuntu wambwiye ko agomba kundangira umuti tukawuvanga n'amazi noneho ukaza gucunga abaganga basohotse ukabatera inzo nshinge uko ari ebyiri barangiza amaze kuzibatera bagapfa tukabashyingura kugira ngo bakomeze kunesha umutwe dore ko n'ibintu binshizeho nahise nitura hasi bahita banterura kubera nuko kubagwa nyine n'igikomere bahita banterura bansubiza ku gitanda aho ngaruriye ubwenge ngarura ubwenge yatashye amaze nk'iminsi biraragaruka aza kutureba ariko urumva nyine nimba yarazaga nanjye nageragezaga buryo ki kumucunga kugira ngo wenda ya miti baba batayimuhaye ku buryo yaza kubahitana yego kubera ko rero nasengaga Imana nkakomeza gusenga kuko Imana hari icyo yari yarambwiye kuri bano bana bakiri mu nda imbwira ko izama abana babiri kandi izabamperaho umugisha agenda ngasenga nkabwira Imana ngo Mana ko wambwiye ko uzama abana babiri none koko uremeye bagiye kugwamo muri covese ariko nyine nkumva muri njye ndakomeye uretse nk'umwana w'umuntu ko biba bigoye kugira ngo ukurure ibyo bintu biba bigoye ndangije mbana nabo abana tuba muri covese igihe kigeze muganga arambwira ati rero nge ndabona iby'aba bana birambiranye cyaruta reka tugusezere ujye mu rugo naba ari abo kubaho bazabaho naba ari abo gupfa urabona ko ntako tutageze natashye uyu gakuru afite birangije rero abaganga barambwira bati rero madamu turabona n'ubundi abana igihe bamaze hano haraciyemo igihe kingana gute ubwo kuko nagiye kubyara ari mu kwa munani ku itariki 20 hari hashize amezi abiri ubwo urumva bari bujuje amezi 8 bari bujuje 8 n'ibibazo byo ubwo nyine by'imibereho ari hatari ubwo urumva kugemura abantu bari baramaze kurambirwa abaturanye duturanye bati muzajye kureba noneho abo yabyaye imbeba yabyaye ibiki buri wese yavugaga yashaka noneho no kugemura byari maze gushira mu bantu ntegereza nyine ko wenda bari bugemure kwa muganga nk'abagira neza bakama nk'ibyo kurya birangije abaganga babona nyine ko ari ikibazo bahita bansezerera ndataha natashye uyu nguyu gakuru afite ikiro kimwe n'amagarama 100 uyu afite ikiro kimwe n'amagarama 200 ndagenda njya mu rugo ngera muri rwa rugo rutagira ikintu na kimwe buri kimwe cyose cyaravuyemo kubera kugurisha dushaka ya mafaranga ndangije mbona ubuzima buranze ubwo navuye ariko kwa muganga icyo gihe ntaha kuko muganga ari yambwiye ati ro madamu urabona iyi nshuro tukubaze byanagoranye kuko barambaze biratinda kubera icyo kibazo cyo kumbaga izo nshuro nyinshi urumva nanjye ikibazo nagize nda turasa nk'aho yenda tubihangane gato musubize inyuma kugira ngo tuze kubasha gusobanukirwa neza ubundi nge mu byo numvishe tuzi ko umubyeyi babaze birenze gatatu bidakunze kubaho ko yakongera kubagwa kubera ko ashobora abashobora kuba yabiburiramo ubuzima yego mufasha umwana reka bagufashe umwe kugira ngo ubwo umwana wa mbere
ubundi bakubaze bwa mbere ubwo mwana wa mbere afite imyaka ingahe bwo bakubaze byari kugira ngo tubijyanishe mwana wa mbere bambaze mu 2000 ari uri umukobwa wanyu wagiye mu kiyede wa kabiri bambaga 2003 wa gatatu bambaga 2004 bagiye bakurikirana gutyo nyine bayangejeje ku nchuro ya kane barambira bati rero ugomba kurekeraho ntangira kwiyambaza gukoresha onapo bwa mbere nakoresheje ibinini birangira mbisamiyemo umwana wa gatanu njya kwa muganga barambaga bigenda neza ku nchuro ya gatandatu ubwo nabwo navuyeyo n'ubwo mfashe umwanzuro wo kuzajya nkoresha urushinge ubwo niba bakugiraga inama eh ku nchuro ya gatanu nanone ngiye kubona mbona fitinda ku nchuro ya gatanu mbona ngiye kwa muganga barambaga bati rero dure n'ubundi turabona fitinda kandi pe kuko bagura bona biragoranye ntago tuzi ko none uzakirira hano kuko ubwo nari nkiri bugeseranye nubwo nari ndi kuri ADPR n'abaganga bo kuri ADPR bangiraga inama hari inyamatanye barambwa bati rero kintu giye gukora urataha nubundi uzagaruke guca mu cyuma gusa wafatwe ejo cyangwa ejo bundi kuko umuntu ubazwe incuro irenze eshatu ibise bishobora kuza bitunguranye ikintu uzakura nubona wafashwe uzajya ku kigo nderabuzima dore ko banakuzi batabagwa transferuze kuri ADPR bagukorere yego ubwo kuri incuro ya gatanu ya gatanu nibwo nagiye nsubira mu rugo hashize igihe numva ibise biramfashe njya kwa muganga rero naje kugerayo barambaga mpita njya muri koma ndapfa mbamaze kubona ko byarangiye ariko buriya umwana w'umuntu ashaka kubona ko byarangiye Imana itaragukuraho amaboko cyane baramfashe bankira muri moroge bankiramo batankizemo turatuma two mu mazuru no mu kanwa ari amapamba bashyiramo abantu barangije bari bakujyanye muri morwe ubwo hari kunda yakangahe ya gatanu iyo wasamiye n'ubundi mu kuboneza urubyaro eh ubwo birangije rero kuri iyo nchuro banjyanye muri moroge ndagenda njyayo abari ba wari wamperekeje kubyara arategereza ko bari bunzane araheba kuko urumva nimba narindimo bamaze hari mu rwaserera y'abarwayi benshi bahita banjyana noneho uwari umperekeje kubyara aho twari turi bahitaga ngo ni kuri mana mfasha we yahise ahava agenda dukurikiye bo bagarutse kureba umurwaza wanjye bahamagara amazina basanga yagiye baramuhiga baramubura nawe ubwo urumva yarakase ategereje ko bari buza n'umubyeyi avuye kubyara arambura yiriwaho banjyanye muri moroge amakuru naje kumenya banjyanyemo ari mu masaha ya saa 11 za nimugoroba birangije arategereza araheba saa 2 saa 3 ziragera saa 4 ziragera araheba mu masaha 5 ubwo ngo yatangiye kubaza buri wese ngo ahubwo batari ko umuntu wese bagiye kubaga yavuyemo nta wundi muntu urimo noneho sinzi umuntu amuremenya agatima ahubwo ati rero birashoboka wenda ko ashaka kuba yananiwe ikinya kikaba cyatinze kumuvamo akaba kiri ariko butegereje ko muri muri moroge yego ubwo byageze nka saa 8 z'ijoro inyamatakura umuntu imanuka baramugonga umutwe urajanjagurika bahita bamuzana bahamugeje bahamugeza yapfuye bahita bajya gutegura moroge bari bumushyiremo ngo babwira umutaravayeri ahubwo bati rero zamuka ruguru aho dushyira abantu batabye Imana utunganya ahantu turi bushyire no murambo yaraje ahageze asanga akinguye urugi yinjiyemo asanga ngiye ngo ndi gukubita amaguru niyo makuru bampaga asanga nyine amaguru arimo aranyeganyega kuko muri moroge bagusunikamo gutya bakagushyiramo ukuntu noneho yasanze ndi kunyeganyega ku buryo cyari kiri kunyeganyega ahita yongera arakinga asubira yiruka arahabwa ati rero hariya mwashyizemo umuntu muzima abaganga ahubwo bati ntabwo bishoboka nta muntu muzima twashyizemo hariya barazamutse bose baraza ngo bagira ubwoba barakingura bakajya bwa ngo dore nuriye abandi batese nuhe ko tutamubona bakagira ngo ni umuntu uzutse eh ngo bongo bari bafite ubwoba bazi ko wenda ari umuntu ari umuzimu wajemo noneho bakomeza gusigana umwe muri bo aratinyuka araza arinjira ajyamo abona nyine ahantu ndi kunyeganyega bahita bazana burankari kari agatanda bahita bankurura gutya bahita bankira kuri burankari barangarura banjyana mu bitaro n'ubundi hepfo aho nari nabagiwe barangije barampima bishoboka kuko numvaga nshaka amazi cyane ariko numvaga nshaka amazi cyane barampima bankiramo ibyuma bimeze nk'amakasi kukuntu bankiraho ibindi bicometse ngumyaho noneho ubwo urumva bari bamaze kugera nka saa 11 za mu gitondo ndahagumye gihe kigeze masaa 11 za mu gitondo wa mundi wari wantwaye wangiyeho akomeza baririza nibwo mu gitondo bambwiye batari kwa umubyeyi bavanye muri moroge babazwe bamugaruye
sinzi nimba wenda hari ikintu wakora ukabaza abaganga bakabaguha amazina y'uwo muntu nibwo ngo bamurangiye umuganga ajya kubaza aragenda arababaza baramubwira bati uwo muntu arimo hariya ariko ntiyemereye kuba twamukwereka haracyari impamvu ituma tutamuguha atahubwo ngo natugiye kwereka ahantu umwana ari ubwo ni wowe uwo muhungu nyine uri kubona uwo akugakubagana baragenda baramumwereka baramubwira bati wowe ikintu uri gukora uricara ku mwana naho mama we nagaramera neza namera neza turi umukwereke niri waho umunsi wose noneho ikinya cyangwa kumvamo naho ngarukiye ubwenge kinya cyangwa kuvamo nkajya mbwira imana ngo mana nkiza nkava ahantu nkumva iki kinya kimvuyemo nkava ahantu hari byinshi nzakora birenze ibyo nakoraga ubwo kinya cyamazemo iminsi ne mbasha noneho kuba nahina kaguru cyangwa bananyeganyega bikemera igihe kiragera ndakomeza ndarwara ariko birangira ntashye maze gutaha rero nibwo nafashe umwanzuro ndavuga nti noneho inchinge zarananiye ibinini birananiye ngiye gukoresha agapira bitankiramo agapira k'umwaka kandi nubundi wari musamiye nubundi mu ni nasamiye mu rushinge no mu binini ndavana none ngiye gushyiramo agapira k'umwaka mitankiramo agapira k'umwaka mbayaho urumva umwaka wa mbere warashize mitankiramo akandi kundi wa kabiri kuri uyu nyine ngiye kumva rero numva inda yabano bana nubundi rikonka mfite ka agapira kandi ubwo muganga ari yambwiye ati rero noneho ni wongera kubyara ntago mbizi pe ati iyi niyo nshuro ya nyuma uzahita usezera kuri bupfe ndangije ngiye kumva numva inda y'uyu mwana nanone iri konka ndavuga nti noneho ubu birarangiye gupfa kwanjye kurageze ubwo birangije njya kwa muganga ndagenda agapira ngakuzamo maje kugakuzamo mbayaho nkomeza gusenga imana igihe kigeze numva inda iramfashe njya kwa muganga mwari mukiri kumwe nta kibazo kwari turi kumwe nta kibazo ariko nyine ubona byaramurwajije ukuntu ngeze kwa muganga arambwira ati mada kuko iyo nahageraga barambwiraga bati mada nanone urongeye bari bamaze kumenya ndabwani ndongeye ntariko ntabwo ari ngiye ntiburahari impamvu bancishije mu cyuma barambwira bati rero kuko icyo gihe nagiye n'ubundi niho bahise bamfata bahise bambwira bati rero madamu n'ubundi turabona noneho nturi buvi hano ahubwo tumiza ibikoresho nimba hari umuntu mwazanye tumiza ibikoresho ze wicare hano kuko mu kanya gato turakubaga ndavuga se kuki mugiye kumbaga mu kubera iki barambwira bati impamvu tugiye kukubaga biragaragara ko niharengaho n'umunsi umwe cyangwa ibiri ushobora kuba washwanyuka inkovu bigatuma ugira ikibazo kirenze uko twamvateruramo ubwo nahise mpamagara umuntu mu rugo banzanira ibase imyenda y'umwana yirumva ntayo nari mfite nyine twarayirangije bishoboka ngiye kubona mbona barayinzaniye nzi ngo ni umwana umwe urimo barangije babara igihe cyo kumbaga banjye bancisha mu cyuma babona isaha yo kumbaga igiye kugera barabimpisha banga kubimbwira kuko bari babizi ku cyo gihe nagiye muri koma urumva banze kubimbwira hari sinzi impamvu babyanze ngiye kubona mbona barambaze batabankuramo abana babiri barambwira bati noneho dore ubyaye babiri ubwo bahise bajyana muri koveze cyakora cyo gihe ntacyo nabaye gusa nyine narahazahariye cyane ariko ntabwo nongeye kujya muri yakoma barabajyanye bashyira muri koveze ibibazo ibi bibazo ntangira kwibaza byinshi nareba ukuntu bameze nkabona ntabwo bazabaho nareba ukuntu kuko narabafataga ari babiri gutya nkabaheka ku nda nkashyiraho agashuka nk'uko wancaho ntube wamenya ko mfite abantu twari duto cyane cyane nimbikubwira ubyumve kuko nawe baze kugira umwana umwe afite ikiro kimwe n'amagarama ijana undi afite ikiro kimwe urumva bari bato cyane nawe ari kumenya ko mfite abana gumbaye nabo nibwo rero papa we yafashe umwanzuro arambwira ati rero wa mugore we ngenda abona ibi bindambiye guhora ntumizwa imiti hanze ya buri munsi y'abantu batazabaho kuko aba nimba ari imbeba noneho wabyaye nimba ugeze ku rwego rwo kubyara imbeba nimba ugeze ku rwego rwo kubyara udusimba ati ntabwo namenye utu tuntu twari two ngiye hari umuntu wampaye wambwiye ko arandangira umuti warangiza ukawuvanga n'amazi ugacunga muganga asohotse ugahita umucunga ukamutera umurushinge rwe n'undi rwe bikarangira abantu tukabashyingura ariko uyu musaraba ukarangira mu gihe abandi babyeyi babyara bakazanirwa indabyo wowe wazaniye inshinge zo kwica abantu yego ndangije ntekereza igikomere bura nk'abantu babazwe barabyumva cyane igikomere kiraryana ntekereje iyo nkovu ntekereza ukuntu ngiye gufata abana nkabica mbona ntabwo byakunda nibwo nyine nahise nitura hasi banjyana kwa mu gitanda n'ubundi batongera kongera kunshyiramo amaserumu igihe kigeze aho ngaruriye ubwenge rero naje gusanga papa wabo yatashye
urumva igihe cyose yazaga iyo yabagaje kundeba yarazaga akaza nta kintu kimwe azanye akambira ngo nyine izi zose n'ingaruka ngo ibintu byose mu rugura bizi ko byashize ngo nta kintu kimwe kindi gihari ngo niyo mpamvu ubona nzi yawe ubwo rero arambwira ati izi zose n'ingaruka z'ubukene abana bansigiye urabizi ibintu mu rugo byashizemo nta kintu kimwe nsigaranye ibintu byose byadushize uzi n'ingaruka z'ibyo nakubwiye wanga kubyemera ubwo rero ugituza n'ugibona nta kintu nje nzanye yambwira ati reka njye kureba ba bantu bawe uko bameze niko bari basiga yarasigaye abita ngo ni ba bantu banjye nkahita ngendamukurikiye mfashe ku gikomere gutya ngenda nunamirije ariko nkagendamukurikiye kugira ngo atagira ikintu akora nuko akabareba yarangiza akimyoza agasoka akagenda igihe rero cyarageze abaganga nabo babona birarambiranye rimwe na rimwe bakabona ngiye gupfa hari kubera n'inzara nta muntu ngemurira bamwe nk'umuganga wenda wiriwe izamu yaba ari nk'umuntu ufite umutima w'impuhwe nakona nkabona abwiye nk'umukozi ati satuze kunzanira ibiryo n'igikoma nkabona barabimpaye ariko nyine ni urabiza abaganga bari bubasimburanye nimba wenda uyu munsi yaba inkoresho ntazahirirwa mbaho muri ubwo buzima rero igihe kigeze baransezerera ndataha ngeze mu rugo ngera mu rugo muri bwa buzima n'ubundi butagira ikintu na kimwe ariko ubwo muri uko gutaha dogiteri yarampamagaye none arambwira ati ndagushaka by'umwihariko mbere yo gutaha ndagenda arambwira ati ro madamu noneho no muri mashine nabishyizemo yuko nuramukunagarutse hano bazaguha transfer ukagenda aho bazakubagira nago mazi kuko nta kindi kintu cyo kugukora nta nandi hano dufite kuzakubaga arambwira ati nimba arakwesheje urushinge bikakunanira nimba ari ikindi kintu wakwesheje bikakunanira sinzi uburyo uzabigenza ariko niwongere kubyara ubwo nyine ndangije mfata umwanzuro ndataha arambwira ati urumva uhisemo iki ndavugana imisemo gushyiramo agapira k'imyaka itanu ati rero kugira ngo tugire icyizere urava hano tukagushyize mu nti nakibazo naragiye bankiramo agapira k'imyaka itanu yego bankiramo agapira k'imyaka itanu bamaje kugashyiramo ndataha mbaye mu rugo n'aba bana na bwa bukene na bya bibazo umugabo navuga ati ibintu byose niba binteye navuga ati ibintu niba binteye ahantu twari dufite turahagurisha nyine we yarambwiraga ngo hari ukuntu nshobora kuba mfite ibindi bintu nkoresha ngo wenda imiti yawe napo naba nyifata nkaba mfite ibindi bintu nkoresha kugira ngo wenda ibinini naba narafashe cyangwa inshinge nafashe bya we nuko yambwiraga none akambwira ati noneho byakongeraho n'icyo kirokore cyanyu birashoboka ko wenda ariyo mpamvu ubikora nkamwihorera nyine ndabyakira biba intambara mu rugo ariko ndabyakira ubwo rero twari dufite ahantu turahagurisha arambwira ati rero dore ibibazo bibaye ibibazo none reka ndeye ko twagurisha hano hantu turebe ko wenda twazamuka wenda nitugira ikintu dukora tugacuruza tukunguka tuzongera tugura ahandi hantu twubaka ariko wenda hari aho tuzamukiye ubwo ahantu yarahagurishije amaze kuhagurisha muri uko kwezi yahagurishije mu gihe turi gushakisha ikibanza ari no gukora kuko nyine yaranguraga amafi akajyana mu masoko niko kazi nakoraga ubwo muri uko kwezi nibwo natangiye kujya numva ibintu bitangiye kunukira ibishyimbo babiteka nkumva biri kunukira amafi bayazana nkumva ngiye gupfa ndavugana ariko sinzi ikibazo mfite ndabimubwira ambwira ati ubwo nanone uraje urongeye ntinongeye iki se kandi ntubizi ko mfite agapira k'imyaka itanu ati ibyo ntabwo bindeba yaragiye agiye gucuruza amafi anzanira kari akantu ko muri farumasi bipimisha arambwira ati rero ngakoresha kano kantu turebe nkimara kugakoresha yahise asanga ntwite yahise abura ikintu avuga noneho ureba ukuntu bari bameze abura ikindi kintu avuga arambwira ati ibi ntabwo mbyemera ahubwo mu gitondo turajyana kwa muganga utange ibizami neza aka kantu gashaka kuba karapfuye ndangije mu gitondo narabyutse nditegura tujya kwa muganga turangije kujyayo ntanga ikizami basanga ndatwite ariyo uriya mwana nyine ubona ukurikira abana ndangije ndavani noneho karabaye ni kwa gupfa noneho ubu nta n'ikindi kintu narenzaho noneho kubera ko yari amasezerano navuganye na muganga abizi neza ku byo bintu mbizi neza ko noneho nta handi hantu hahari ubwo mbaye aho ndatujije umugabo arangije nawe urumva kwa gucuruza byahise bihagarara yahise atuma umutwe noneho atangira guta umutwe ndanabibona ko ataye umutwe aho twari turumva twari dusigaye turi ducumbitse noneho mbona nuko ataye umutwe birangiye ubwo yarambwiye ati rero reka nkubwire nti ati wongiye kugenda nkore amafaranga ari kuri konti nimara kuyakuraho njye gushaka ahantu ho kugura inaha tuhave byibura wenda dushaka ubuzima ariko tutari inaha urabibona inaha inzara ihari n'ibibazo biri mu rugo ariko wenda turamutse tugiye tukagira ahandi hantu tugera wenda umuntu yakora bikaza ndabyemera ubwo yagiye inda y'uriya mwana ifite amezi abiri uko yagiye agiye gukuraho amafaranga ntabwo yongeye kugaruka
narategereje ndamubura ntira umuntu telefone ndamuhamagara yanga kuyifata hashize nk'iminsi ibiri ahamagara umuturanyi aramubwira ngo umbwirire uwo mudamu ngo ngiye ko ntakiri naha ngo tuvugana ngeze ku mupaka ngo ndi kugenda aramaze ati se ugiye ahita mukupa tiruka kuvugana icyo gihe umwana nyine ndayura umwana ifite amezi abiri ndanyije mbona ubuzima bwe bugesera burancanze ngaho inzara yaho ibibazo byawe bibaye ibibazo ndambwira abana nti rero ishuri ryo murabibona ko kuryiga bitagikunze muze duhambire tugende byibura wenda tujye gushaka ahantu dupagasa narabafashe ndabazana nza nta muntu numwe nzi naho nza ari ukuvuga kumva ngo kibungo hari ibiryo ndaza yego ngeze naho rero nibwo nacumbitse ariko mpagera inda ikiri ntoya itaragaragara nyine nkirwana naba ngabo igihe rero cyarageze none hindiragaragara no gukora biranga uwo nabaga ngiye gucaho inshuro urumva ntiyari kuyimpa iyo nabaga nagiye nasigaraga nagendaga mpangayitse mvuga noneho babana ndasanga bapfuye kubw'amahirwe yo zanzira z'Imana zirenga igihumbi bw'umugabo yaragiye ntiyari ngiye kuduhamagara n'isantu araduhamagara nta yandi makuru nagerageje no kujya nyicishamo kenshi ikanga gucamo ndanarekera kuko ntiyongeye no kuduhamagara abiwabo twaravuganaga kuko mushikiwe aba mu mutara nyuma yabwo ndamuhamagara ngije ambwa ngo ariko reka nkubaze ngo ubu nimba nubatse urugo rwanjye urumva nzishingira urugo rwanjye nkishingira n'urwa musaza wanjye n'abana be urumva nyine hagataho nta kindi kintu ari kumusubiza nta bundi butaka bundi twari dufite ngo nari kubuhinga ntaraje ngeze naha nyine ubwo nkomeza gushakisha imibereho indi birakuze maze gukurura mukobwa yari ari ku ishuri ra mukuru wabonye wagiye mu kiyede ndamuhamagara ndavuganire urabona birakaze birakomeye ishuri rive muze wicare uze byibura ndamukana napfuye kuko bari babizi ko ari ugupfa wenda nzapfe uri no mu rugo usigarane barumuna bawe umenye uburyo bizagenda yego yarankundi yava mu ishuri araza aricara akajya guca inshuro ye ntabakorera 500 akagenda agaca inshuro ya 500 nawe ibaze 500 kuyahahisha mu bana bangana gutyo kandi abo ndera batatu urumva se nari kumva ngo nuko mpuye n'ikibazo ngo reka mbirukane narabanye n'abari abana batoya ngo mbirukane kubera ikibazo naye nahuye nabo nyine nabafashe tukira abantu tugifite urugo ruzima mbana nabo nyine na mituweli twarabataye kuko baba ku cyiciro cyanjye bose umugabo cyo gihe muri birabye byiciro baje gukora ibyiciro bya mbere basanga ntaranga muntu afite baravuga bati nimba mubyumvikana wowe natanga iranga muntu ntanga iyanjye urumva bose bansohotseho cyakora umugabo we namwikujeho nahise mwikuzaho ugurira abo bana bose bandiho urumva rose nari kwafata ngo mbirukane kubera ikibazo cyari kivutse ubwo rero mbana nabo gutyo igihe kigeze nibwo nagiye kumva numva inda yuri ya mwana iramfashe noneho ndabegeranya bose nabo bandi nareraga babiri babikigari nyine ubwo bagiye mu kazi bakurikiya umwe akora mu rugo rw'umuntu undi nawe ngo ari umuntu atunganyiriza indabo ubwo birangije ubwo rero birangije ndabegeranya nabo ndabahamagara ndababwira nti rero igihe cyanjye ni iki kirageze kandi murabizi naha ntagari iwacu muze mwegerane nindamuka mpfuye muzamenye uburyo muzataha barankundira kuko ndayamfashe ari ku itariki ya mbere z'ukwa mbere mbyara kuri ebyiri z'ukwa mbere mbyara kuri ebyiri z'ukwa mbere urumva bari hano birangije ndiramfata mpita mpamagaza moto njya kwa muganga ngenda mbasezeye nanababwira yo nuko bazabigenza kuko byose naye nabibabwiye uko bazabaho naho bazajya nuko bizagenda ndabwana ibyibura narabwiye ibyibura nubwo ntanu dufite izi saa tubarizwa nawe ko muzagende mujyi bugesera mu rurongotanireyo ntiwenda abayobozi baho hari icyo bazakora ni kuko barabazi ni kandi n'ahangaha ntago babazi nk'uko wendi bugesera babamenye ngo byararangije njya kwa muganga nagezeyo rero umutwe w'uriya mwana waje abaganga bankize ku gatanda narangije kwibyaza nta muntu mbaze nta nagiye no ku bitaro bikuru nabyariye ku kigo nderabuzima ndangije kubyara mu gihe bari kuntunganya nibwo umuganga yarebye yabonye inkovu arambaza ati se mada barakubaze ndamubwira yego ngo bakubaze kangahe ndamubwandi bambaze inshuro esheshatu yahise amera nk'uhahamutse arambaza ngo uvuze ngo iki ndamubwandi bambaze inshuro esheshatu ngo ntabwo ibyo bintu bishoboka ngo ufite ikibazo cye ngo urumva umeze neza ntabwo ni meze neza ngo urumva mu mutwe nta kibazo kirimo ntabwo ni wapi ankoraho we yumvaga ariko
wenda ari ikibazo mfite kibinteye kuvuga gutyo. Eh none akajya anyereka nk'akana kamwe ngo kanagake nk'ubwa numukase akanyereka kanagake ahubwa numwenda kugira ngo arebe ko mu mutwe nta kibazo kiri marange arambaza ngo byaye ubazwe kangahe ndabwaga ngo mbazwe gatandatu. Ego arangije nibwo yasamagara abaganga babiri bari biri wizamu baraza arayobabwira barambaza ati se kuki ukoze ikosa ryo kuba uje ubizi ko bakubaze ubizi ko byarubazwe warangize ukemera ko tukwakira ndabwe se muga ko nageze hano n'ubundi umutwe w'umwana winjiye nkagira hano ari nkawo nibyajije ubundi nari kubabwira mukamfasha iki ntimwari kumbaga ngo bikunde ikindi kintu nari gukora n'igiki ngo ari kuba babitubwiye ngo kuko mbirasi ibiparitse ngo wenda byibura akaba bakujyanye uko waruje umeze ngo kuko izi saha haramutse agize ikibazo ugira ngo ari twebwe ari nibi bitaro badufunga nibi bitaro bakabifunga marambwa batiretse neza inshuro ubyaye ubazwe niyo yaba ari inshuro imwe nitwemeye kukwakira nkananswe inshuro zingana gutya barangije barambwa bati rero uradufasha niwumva arakantu na gato yagahindutse mu mubiri wawe uhita utubwira nta minota 15 yashiraga umuganga ataje kumbaza wari wese yarazaga kambaza umeze ute nuwo ntabonanye nawe yarazaga kambaza umeze gute urumva nta kibazo na kimwe ufite nti wapi nta kibazo mfite umwana meza ate nkabwa nta kibazo na kimwe afite nuko hashize iminsi 3 bahita bansezerera ndataha nza mu rugo mpageze nyine ubwo nubundi ni bwa buzima urumva kubyara meze gutyo noneho nari nanabyaye ahantu ntana batananzi cyakora Imana igihe abaturanye binaho umugisha hari uwo najya kubona nkabonazanye nk'ifu undi nkabona temye nk'agatoki undi nkabonazanye n'akantu runaka bagenda bamfasha kugeza aya magingo ubwo rero nsubi inyuma ho gato nkimara kuva muri Covese bambwiye ko abana ngomba kujya njya gukoresha kontrol yabo kubera uko ukuntu bari bameze bavutse bameze kuri icyo kibazo cy'amezi atandatu naje kujya gukomeza nkoresha kontrol ngeze inaha nyine nkomeza kujya njya kwa muganga gukoresha kontrol uyu nguyu uyu gakuru uyu aricara uyanyereka ko atazicara njya kwa muganga ego ngeze kwa muganga muganga aramureba arambwira ati rero ikintu ngiye kugukorera ngiye kugwata na siferi nguhuze n'umuganga w'umansera ugomba kujya gorora abagorora n'abandi bose arabagorora turebe ko bizashiramo yamugoroye amezi 3 biranga tubona nago biri gukunda bamataransiferi ngiye kibungo ku bitaro bikuru ngeze kibungo nahamaze icyumweru bamwitaho bamugorora biranga bahita bamataransiferi ngo ngikanombe ngere ikanombe ngeze ikanombe kanombe namaze icyumweru cyose mpaba kuko ikanombe udafite umuntu uhita kwinjiza noneho byongeye huri n'umuntu nk'uko uturutse mu ntara ntago biba byoroshye naje kubona rero umuntu wari uhaje inshuro ya kabiri ahansanze arambaze se mada siho nasize hano ndamubwira ngo yego none se barakwakiriye byagenze gute nabwo nti wapi nabuze umuntu nabwira ikibazo mfite yahise amfasha aragenda mpuza n'umuganga barankoreye bamucisha mu cyuma bamaze kumucisha mu cyuma basanga afite ikibazo cy'umugongo kuko ngo yari yaramuryamiye basanga amagufa y'umugongo ye aratandukanye cyane niyo mpamvu kwicara ngo byanze barangije bampa rendez-vous yo kuzasubirayo ngo nanone nongere nce mu cyuma narongeye nsubirayo ariko ubwo muko gusubirayo kubera ko abayobozi b'inaba bari bazi ikibazo cyanjye ikintu bamariraga kwa rukomite cye byonyine n'ubuyobozi abaturage bari kusanyaga noneho n'ubuyobozi bw'akagari n'umurenge bakagira icyo bamfasha bakama nk'icumi bakama nka 20 ngatega nkagenda kandi ubwo urumva gutega kugenda nagendanaga n'uri ya mukobwa kuko twagendaga turi babiri urumva sinaba mpetse nteruye ngo nterure n'abandi babiri twabisaba kugendana ubwo nsubiyeyo rero kuri randevu yindi bari bampaye barambwa bati rero twasanze uyu mwana nta kindi kintu twamukorera ni ukumubaga tukamushyira makuma mu mugongo kazamugufasha amagufa kugira ngo abe yakwicara barambaza ngo none ufite ubushobozi bwo kwishyura kukuma ko kava hanze tugatumeza kuri komande ndababaze sa kukuma kagura ngaye barambwira ngo kagura miliyoni imwe n'ibihumbi 200 ibikoresho byo kugashyiramo bitarimo ko konyine kukishyura konyine ndababaze se gakorerwa kuri mituweli barambwa bati se madame mituweli nimba tukubwiye ngo gatumizwa hanze urumva mituweli tuzayifata tukayijyana hanze kugira ngo baguha ko kuma barambwa batakoma kaza ari komande ukishyura wende izindi services zishobora gukorerwa kuri mituweli bitewe n'izarizo ariko akukuma uko konyine kishyurwa imiliyoni imwe n'ibihumbi 200 nkabona nta n'igihumbi gifite cyo guha abana ngo bahahe
kabona niyo myenda yo kwambara abavandimwe niyo bagira gutya we nkabona nk'umuntu arajambwa ati fata imyenda wambika abana kuko iyo nari mfite yose yanshizeho ntwangiye kubona baburaye nimba ari igitenge nkagifata nkagitanga nimba ari inkweto nkazifata nkazitanga nkavuga nti wende Imana izaba ibigenza neza nzabona ibindi ubwo rero cyane cyane ikibazo cyane mfite ni iki cy'uyu mwana kuko nimba uyu wenda yicaye nkaba nteruye uriya uyu nshobora kumereza gutya akigaburira ariko uyu birasaba kugira ngo muterure iyo muteruye nabi amagufa y'umugongo agasa nimba batonekaye nimba babisikanye simbizi iyo muteruye nabi gusa ararira babisaba kugira ngo muteruye gutyo mwiyegekeho kuburyo atari buze kunyeganyega cyane niyo tumuhetsa akamara umwanya munini ararira arababa baranye nakarira ariko nyine hamwe n'ubu buzima nyine nawe uri kubona urabona umubiri wabo kumeze kurya bari intambara abari ibibazo uraboneka ariko se wajya gusoroma mushogoro mu murima w'umuntu noneho nk'inzu nka nyirinzu hari igihe aza akambwira ati rero noneho uyu munsi narihanganye bihagije pe si munsi sinzi ukuntu biri bugende aha ngato akodesha 2700 ku kwezi yego ubwo rero kuyabona bari ibibazo nk'ubu none hayo iki gihe nari mfite igitenge umuntu yari yarampaye mbona birancanze mbona nansohora nta wundi muntu nzagenda ngo mpingukire mu rugo nabano bana n'uyu muryango ngo abe yampana iyo nzu ndemere igitenge ndagitanga kugira ngo ndeko nakwishyura ariko n'ubundi tariki zageze ubu noneho sinza yuko kwesa ahantu nzayakura ubwo rero ni ibibazo biba bindemereye ariko buriya wende Imana irabizeza impamvu yabyo izi ni iherezo ryabyo ubwo rero birangije ndabegeranya nabo ndabahamagara ndababwira nti rero igihe cyanjye ni iki kirageze kandi murabizi naha ntago ari iwacu muze mwegerane nindamuka mpfuye muzamenye uburyo muzataha barankundira kuko ndayamfashe ari ku itariki ya mbere z'ukwa mbere mbyara kuri ebyiri z'ukwa mbere mbyara kuri ebyiri z'ukwa mbere urumva bari bari hano birangije ndiramfata mpita mpamagaza moto njya kwa muganga ngenda mbasezeye nanababwirayo nuko bazabigenza uko byose naye nabibabwiye uko bazabaho naho bazajya nuko bizagenda narabwiye ibyibura nubwo nanu dufite izi saa tubarizwa nako muzagende mujye Bugesera mu rurongotanireyo nti wenda abayobozi baho hari icyo bazakora ni kuko barabazi ni kandi naha ngaha ntago babazi nkuko wendi Bugesera babamenye ngo byararangije njya kwa muganga nagezeyo rero umutwe w'uriya mwana waje abaganga bankize ku gatanda narangije kwibyaza nta muntu mbaze nta nagiye no ku bitaro bikuru nabyariye ku kigo nderabuzima ndangije kubyara mu gihe bari bari kuntunganya nibwo muganga yarebye yabonye inkovu arambaza ati se mada barakubaze ndamubwira yego ngo bakubaze kangahe ndamugandi bambaze inshureshe eshatu yahise amera nk'uhahamutse arambaza ngo uvuze ngo iki ndamugandi bambaze inshureshe eshatu ngo ntabwo ibyo bintu bishoboka ngo ufite ikibazo kinga urumva umeze neza nabwo nimeze neza urumva mutwe nta kibazo kirimo nabwo niwapi ankoraho we yumvaga ariko wenda ari ikibazo mfite kibinteye kuvuga gutyo none akajya anyereka nk'akana kamwe ngo akanagake nkabwo ni umukazi akanyereka kanagake nkabwo ni umwenda kugira ngo arebe ko mu mutwe nta kibazo kirimo arangiye arambaza ngo ubyaye ubazwe kangahe nabwo ngo mbazwe gatandatu ego arangije nibwo yasamagara abaganga babiri bari biriwe izamu baraza arabibabwira barambaza ati se kuki ukoze ikosa ryo kuba uje ubizi ko bakubaze ubizi ko byarubazwe warangiza ukemera ko tukwakira ndabwe se muga ko nageze hano n'ubundi umutwe w'umwana winjiye nkagira hano ari nkawo nibyajije ubundi nari kubabwira mukamfasha iki ntimwari kumbaga ngo bikunde ikindi kintu nari gukora ni igikingo ariko baba bitubwiye ngo kuko mbirasi biparitse ngo wenda byibura akaba kujyanya uko waruje umeze ngo kuko izi saha haramutse agize ikibazo ugira ngo ari twebwe ari nibi bitaro badufunga nibi bitaro bakabifunga barambwa batiretse neza inshuro ubyaye ubazwe niyo yaba ari inshuro imwe ntitwemeye kukwakira nkananswe inshuro zingana gutya barangije barambwa bati rero uradufasha niwumva arakantu na gato yagahindutse mu mubiri wawe uhita utubwira nta minota
15 yashiraga umuganga ataje kumbaza wariye wese yarazaga kambaza umeze ute nuwo ntabonanye nawe yarazaga kambaza umeze gute urumva nta kibazo na kimwe ufite nti wapi nta kibazo mfite umwana ameze ate nkabwa nta kibazo na kimwe afite nuko hashize iminsi 3 bahita bansezerera ndataha nza mu rugo mpageze nyine ubwo nubundi ni bwa buzima urumva kubyara ameze gutyo noneho nari nanabyaye ahantu ntana batananzi cyakora Imana igihe abaturanye binaho umugisha hari uwo najya kubona nkabona azanye nk'ifu undi nkabona atemye nk'agatoki undi nkabona azanye n'akantu runaka bagenda bamfasha kugeza aya magingo ubwo rero nsubiye inyuma ho gato nkimara kuva muri Covese bambwiye ko abana ngomba kujya njya gukoresha kontrolli yabo kubera uko ukuntu bari bameze bavutse bameze ku icyo kibazo cy'amezi atandatu naje kujya gukomeza nkoresha kontrolli ngeze inaha nyine nkomeza kujya njya kwa muganga gukoresha kontrolli uyu nguyu uyu gakuru uyu aricara uyanyereka ko atazicara njya kwa muganga ego ngeze kwa muganga muganga aramureba arambwira ati rero ikintu ngiye kugukorera ngiye kugwata transferi nguhuze n'umuganga w'umansera ugomba kujya gorora abagorora n'abandi bose arabagorora turebe ko bizashiramo yamugoroye amezi 3 biranga tubona nago biri gukunda bama transferi ngi kibungo ku bitaro bikuru ngeze kibungo nahamaze icyumweru bamwitaho bamugorora biranga bahita bama transferi ngo ngi Kanombe ngere Kanombe ngeze Kanombe Kanombe namaze icyumweru cyose mpaba kuko Kanombe udafite umuntu uhita kwinjiza noneho byongeye huri n'umuntu nk'uko turutse mu ntara ntago biba byoroshye naje kubona rero umuntu wari uhaje inshuro ya kabiri ahansanze arambaze se mada siho nasize hano ndamubwira ngo yego none se barakwakiriye byagenze gute nabwanti wapi nabuze umuntu nabwira ikibazo mfite yahise amfasha aragenda mpuza n'umuganga barankoreye bamucisha mu cyuma bamaze kumucisha mu cyuma basanga afite ikibazo cy'umugongo kuko ngo yari yaramuryamiye basanga amagufa y'umugongo ye aratandukanye cyane niyo mpamvu kwicara ngo byanze barangije bamarandevu yo kuzasubirayo ngo nanone nongere nce mu cyuma narongiye nsubira yari kubwo muko gusubirayo kubera ko abayobozi bina bari bazi ikibazo cyanjye ikintu bamariraga kwa rukumitike byonyine n'ubuyobozi abaturage bari kusanyaga noneho n'ubuyobozi bw'akagari n'umurenge bakagira icyo bamfasha bakama nk'icumi bakama nka 20 ngatega nkagenda kandi ubwo urumva gutega kugenda nagendanaga n'uriya mukobwa kuko twagendaga turi babiri urumva sinaba mpetse nteruye ngo nterure n'abandi babiri twabisaba kugendana ubwo nsubiyeyo rero kuri randevu yindi bari bampaye barambwa bati rero twasanze uyu mwana nta kindi kintu twamukorera ni ukumubaga tukamushyira makuma mu mugongo kazamugufasha amagufa kugira ngo abe yakwicara barambaza ngo none ufite ubushobozi bwo kwishyura kukuma ko kava hanze tugatumeza kuri komande ndababaza isa kukuma kagura ngaye barambwira ngo kagura miliyoni imwe n'ibihumbi 200 ibikoresho byo kugashyiramo bitarimo ko konyine kukishyura konyine ndababaza se gakorerwa kuri mituweli barambwa bati se madame mituweli nimba tukubwiye ngo gatumizwa hanze urumva mituweli tuzayifata tukayijyana hanze kugira ngo baguha ko kuma barambwa batakuma kaza ari komande ukishyura wende izindi services zishobora gukorerwa kuri mituweli bitewe n'izarizo ariko akukuma uko konyine kishyurwa imiliyoni imwe n'ibihumbi 200 nkabona nta n'igihumbi gifite cyo guha abana ngo bahahe nkabona niyo myenda yo kwambara abavandimwe niyo bagira gutya we nkabona nk'umuntu araje ambwira ati fata imyenda wambika abana kuko iyo nari mfite yose yanshizeho ntangiye kubona baburaye nimba ari igitenge nkagifata nkagitanga nimba ari inkweto nkazifata nkazitanga nkavuga nti wende Imana izaba ibigenza neza nzabona ibindi ubwo rero cyane cyane ikibazo cyane mfite ni iki cy'uyu mwana kuko nimba uyu wenda yicaye nkaba nteruye uriya uyu nshobora kumereza gutya akigaburira ariko uyu birasaba kugira ngo muterure iyo muteruye nabi amagufa y'umugongo agasa nimba batonekaye nimba babisikanye simbizi iyo muteruye nabi gusa ararira babisaba kugira ngo muteruye gutyo mwiyegekeho ku buryo atari buze kunyeganyega cyane niyo tumuhetsa akamara umwanya munini ararira arabababara nyina karira ariko nyine hamwe n'ubu buzima nyine nawe uri kubona urabona umubiri wabo kumeze kurya bari intambara abari ibibazo uraboneka ariko se wajya gusoroma mushogoro mu murima w'umuntu noneho nk'inzu nka nyirinzu hari igihe aza akambwira ati rero noneho uyu munsi narihanganye bihagije pe si munsi sinzi ukuntu biri bugende aha ngaha tuhakodesha 700 ku kwezi
yego ubwo rero kuyabona bari ibibazo nk'ubu none hayo iki gihe nari mfite igitenge umuntu yari yarampaye mbona birancanze mbona nansohora nta wundi muntu nzagenda ngo mpingukire mu rugo nabano bana n'uyu muryango ngo abe yampa niyo nzu ndemere igitenge ndagitanga kugira ngo ndiye ko nakwishyura ariko nubundi tariki zageze ubu noneho sinza yuko kwesa ahantu nzayakura ko rero ni ibibazo biba bindemereye ariko buriya wende Imana irabizeza impamvu yabyo izi ni iherezo ryabyo ubwo rero ikintu kiba kimbabaje cyane ni iyo mibereho kubona abo bana baravuye mu ishuri kubona aba bameze gutya bose nta numwe wiga amagingo naye harimo umwe wiga ariko nawe urumva no kwiga mpfundikanyije nk'ubu hari umuntu ugira neza wari wemeye kumwishyurira iki gihembwe na kiriya kindi cyarangiye yiga mu Mutara ubwo nyine yatashye ava ku ishuri ahita ajyayo kugira ngo amufashe ariko nkeje bundi yaramamagara ambwira ati rero nanjye nimba nagufashaga none nkambona umugabo atangiye kubireba nabi ndabona umugabo atangiye gusa nkaho birebaho nabi ibi bintu ati nago mbizi uzagerageza ariko wenda ku mwaka utaha hari ikintu wakora tukareba ko wenda nawe wenda wajyuza na kimwe cya kabiri wenda nanjye nkareba ko hari ikintu nabona nkakongerera ariko mva mba nakubise imitwe hirya no hino nkabona ntago bizankundira ubwo nawe urumva amaherezo n'ukuza kicara Mane se barageze mu wakanga hariwe nabonye hano ufashe umwana uyu nguyu yarageze mu gatandatu uyu ufite umwana secondaire oya primaire uri ya wundi wabonye bagiye mu kiyede yarari mu wakane secondaire uwo wundi nawe ari mu wakabiri secondaire ubundi abana banje bajya bagerageza kugira ubwenge ahubwo nukubera ko ari ubuzima ubwo rero abandi bato bagiye bakurikiranyeho gutyo biga primaire rimwe na rimwe baba birukanye ngo amafaranga y'ibiryo rimwe na rimwe baba birukanye ngo inkweto umva bari ibibazo ubaramutse atungutse hano ukareba ko nabagiye kwishura ameze n'inkweto aba yajyanye agahinda kakwica ariko njya nicara nkabwira Imana ngo niyiba ibizi igiteza amapfi gateza naho bahahira kuko mba numva naba atari ko nagira nkavuga ese ubunimbata ndabatana nde tuzabasigarana ibyo byose nkumva ni ikibazo ariko nkemera nkarwana kigabo kugira ngo niye kumera n'ubundi nka papa wabo aya Imana bizi impamvu yazo niye bizi impamvu za bino bibazo kandi hirya ngo intambara hari byiza cyane tuzahurirayo nabyo no kwihangana ugakomera kandi zere ko nanu dukurikiye bashobora kugira icyo bagufasha rero ubu ngubu ndabona ni byinshi cyane ariko ikigaragara cyo ufite byinshi ufite imbaraga ubwibaza ari byinshi cyane ariko ibyo byose naho nabonye ubuzima bushobora kuba bwakoroha bijyanye nuko wenda ahantu nk'aba bahinga ushobora kubonera ibikorwa runaka ushobora kuba bahakorera hano mu ruhande rumwe yenda urumva njye mba ntekereza ni nk'iki kintu ubona weye ku ruhande rwawe cyaga kubera igisubizo cya bino bibazo benda ku ruhande rwanjye kintu numva cya mbere igisubizo ni nk'ibintu bitatu cya mbere ni uko uyu mwana ashobora kuba yakira cya kabiri ni ukubona ahantu mbashyira cya gatatu wenda ni uko ubona nk'ubushobozi bw'icyo nakora kuko urabona nubwo iba ari ibibazo byavutse mfite imbaraga nshobora kuba navuga ngo ngiye mu muhanda nkoze iki wenda nkajya mbona n'icyo gihumbi cyo kubahahira nkabona nk'ibyo bibiri byo kubahahira ibyo byashoboka nabikora nkabishobora Gerumba numva aribyo byamfasha kandi noneho nabano bana bavuye mu ishuri urabona buri umwana w'umukobwa ungana akura kwemera akajya gukora ikiyede cyananjye nkajya gukora ikiyede mfite umwana w'uruhinja kuriya narabazwe izo nshuro zose ntabwo abari uko mbikunze ahubwo abari kugira ngo ndebe ko byibura wenda nabona n'icyo gihumbi cyangwa ibyo bibiri byo kubahahishiriza ariko cyagiye mfite nk'igishoro cyanjye ni nko gukora nkavuga nti wenda nimba nkoreye ibyo bibiri ndahisha cya 5500 nyazigame birashoboka ko wenda umwaka umwe yakwiga wenda ndakazongera kiga umwaka utaha kandi wenda n'ubuzima bw'abana hari icyo bwahindutseho ariko umuntu yenda udukurikiye ashobora kwibaza se ni nk'iki kintu ubona agenda se ni nk'umutaha ungana gute cyangwa igishoro kingana gute gishobora kuba cyakubera fondasi yo kugira ngo yenda ube watangira muri ubwo buryo kugira ngo nawe ugire uko kubyo ubona byakubera igisubizo bebe byaba n'itangiriro ryo kugira ngo n'ibindi bigende neza nyine wenda urabona iki gihe
ikintu cy'ambere ugiye gukora urabanza ugashaka ikibanza kuko ibintu byo kuzenguruka mu muhanda urabizi ko igihugu cyacu kitajya kibyemera ari byo bari abitango n'abazunguza ntago bijya byemerwa barasa kugira ngo ushake ikibanza ahantu runaka mu isoko nurangiza ubone n'igishoro cyo gukoresha bizaba se nabwo ri ya nakintu randutwara bose nabakobwa yego bose nabakobwa ubwo rero wenda numva habaye harimo nkayo gushaka iseta harimo wenda nk'utundi tuntu nshobora gutangiza ariko ibyo byose yaboneka yose ndizera ko nayakoresha uko yabangana kose nakoresha ko tugiye kumesha n'ingombare nanone bishobora kuba kugonga ya ntago namenye umubare ariko ayo nabone yose nayakoresha watangira yego buzima iki hano se kwatisha umurima ni gute hano kwatisha umurima ushobora nko gukodesha umurima nk'ibihumbi 20 wa makeye abari nk'ibihumbi 20 ukaba uhingamo nk'ibishyimbo wenda n'imyumbati cyangwa se nibigori uwo niwe wa makeye uboneka noneho warangiza ukagura amafumbire yo gushyiramo kuko kigiye nta muntu gihinga adafumbiye ngo byere wenda hamwe n'amafumbire n'abakozi ishaka nko guhagarara nko mwijana kandi byaje na waritanze ushobora nko gukuramo nka 200 muri sezime muri sezime yego kandi wanariye ee wanariye wanariye urumva biba ari ibintu wenda ikintu nk'icyo ngicyo inda nacyo murashaka kukiganiraho ariko ku ruhande rwawe ibibazo urabona rukuntu umuntu ageraho akavuga ibibazo nk'ibi ngibi cyane cyane byo mu rugo ukabona hari aho bigera bikarenga umuntu bamwe baranarira kenshi cyane ariko we ikigaragara cy'umutima wabaye ikinyo ni ikintu cyatumye rwose ukomera kugeza nubwo ibibazo nk'ibi ngibi ubona nubwo bikuremereye ariko ugerageza kubihisha umuntu w'uri cyatumye nkomera rero nararize bihagije amarira numva arashize urari ukuntu umuntu arira ukarira ubona ari akantu gaturirira ariko iyo ari ibintu ubona birenze ukwemera kwa urarira akagera agashiramo nararize ngeze aho ngaho mbona ntawe kumpoza uhari noneho narira n'abana bakarira ndangije ndavuga nti rero n'ubundi kukurira n'abana bakarira nta hantu bizangeza ndayakira kuko nabonaga nta kindi cyo gukora ndiyakira ubundi nkegera Imana ngasenga iyo tubwiriwe ndabwa muze twicare hamwe dusenge tugasenga twaburara nkabwa muze twicare hamwe dusenge tugasenga bakamfasha tugasenga ariko nyine yantimba ntiyabura gushira nako ntiyabura kumvikana kubera ko nimba ndi gusenga nkamara gusenga nkabonu yararize nta handi hantu ndi bukure muha urumva ntago byabura ariko ikintu cyane cyantinyuye kikamara intimba yo kutirirwa ndirira buri wese nuko narebye nkabona nta wundi wo kuririra uretse Imana kuko muri iyi si ushobora kuririra umwana w'umuntu akakumva akabona wenda afite n'ubushobozi bwo kugufasha ariko akabona nta kindi kintu yakumarira rero njyewe naratujije nereka Imana byose ndabibwira ngo Imana hari abantu badafite abantu batabagira kuba rero warabyemeye ko batabagira njyewe ukajya wirirwa umpa abana satana nimugoroba uzi n'impamvu yabo ntubwo nibaramuka bapfuye bishwe n'inzara uza barabishimye ko uzabampa nyine bakicwa n'inzara nicyo cyagiye kinkomeza hamwe no gusenga nkafata bibiliya nkasoma nk'ijambo ry'Imana nkumva rirampumurije nkafata indirimbo naririmba nk'indirimbo nkumva rirampumurije munsi umwe niho nasomye ijambo ndangije nari mfite agahinda n'amarira ndyamye ninjoro ngiye kumva numva umuntu arampamagaye mu nzozi ndita barambwira ngo ko numva ufite amarira menshi nayiki ndamubwane ntago nabura kurira arangije ampereza umurongo wo muri Yohana 14 umurongo wa mbere arahanditse ngo ntumuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data ari amazu menshi kuko iyo abatarahari mbabwiye ko ngiye kubategurira hanyu arangije arongera arambaza ngo aho wagendeye ugeze ubona hari umwana w'inyoni waguye mu nzira ugasanga yapfuye ngo n'inzara yamwishe numva ndatsinzwe ese inyoni zirahinga ndangije ndatuza ubwo nyine iyo mburaye cyangwa abwirirwa mbwira Imana ngo Mana wambwiye ko nta nyoni yapfuye n'inzara none ko abanjye bagiye gupfa kandi bishwe n'inzara ngo nyine nkapfundikanya mwe na rimwe nkagenda nkabwira nk'umuntu ni noneho biranze nk'ubwo nabo yaba yateza akambwira ati rero nta kindi kintu mfite kuguha ariko bari abatoya wenda ndabagaburira aba bakuru bo barabizi baranabimenyereye gukora amasengesho batapanze barabizi iyo baje bagabona tutacanye uriya mukuru arambwira ati noneho yaba twe tugize Imana tukabona iby'abantu batoya twebwe tugatuza gusa ikintu nshimira Imana nuko bemera tugahura n'ubuzima
ntihagire n'umugenda ngo agiye mu mugi ntihagire n'umugenda ngo agiye gushukwa n'abasore ibyo nabyo ni ibintu nkunda gushimira Imana Imana ikomeze barinde rwose ayo moshya yose nayo mabi ayo se satana agenda ategatega mu nzira kugira ngo abashe gutuma wiheba cyane noneho birenze nuko guko rero hari ikintu yenda abantu benshi cyane dukunze guhuriraho ibibazo biriho ni byinshi cyane ariko uyu mubyeyi umushyire mu bantu byibuze wakoreraho umugisha mu bihe bizaza n'ibindi byose n'amateka ukazagira icyo ubwira Imana ati Imana unyibukire kuri wa mubyeyi wo muri sake rwose ni ibihe bikomeye cyane hari ukuntu wenda umuntu ushobora kuvuga gutya ntabwo ari uko tuba twabashe kwivuga byose uko biri ahubwo hari igihe tuvuga nka gutya tukabura uko dusobanura ibintu bana batatu ni impanga bose nubwo babiri ari bo mpanga undi wa gatatu rwose yaje ari ndahekana kuri bo ariko bose murabona ko bibaje cyane umwana nakunze kubona azana ibyuya byinshi cyane uyu rero buranabwo barabana babaragiye baba muri kofeze baba bafite ibibazo bitandukanye uyarabira cyane cyane nubwo uyu wenda afite ikibazo ariko uyu nawe mbambona ibi bizavukamo ikibazo kuko arabira cyane na ninjoro no kurara managura cyane y'ubwoba no mu nzu nasanze arabira cyane nyine ubwo nuko sinzi nawe nimba wenda bizagira ikibazo wenda kafite ubundi bumuga butaragaragara ko ibyuya byinshi Imana Mani kurengere n'ukuri kandi mani gufashe byose bigere neza yenda muri kano kanya dufashe hari ikintu yenda ushaka kubwira abantu badukurikiye kuko hari abantu benshi cyane bibazo bitandukanye yenda bisa n'ibyo wagiye unyuramo n'ibindi bitandukanye nk'ibyo byose bigenda bigurira isi hari ikintu aka kanya wumva wabwira abantu badukurikiye mu rwego kugira ngo nabo bagire icyo basigarana mu rwego kugira ngo nabo aya mateka n'ayandi makuru nk'aya ngaya usibye kuyumva gusa bagire n'icyo basigarana nk'inama wabwira abantu bagize amahirwe kumva kuri kino kiganiro cyaho gatoya inama wenda nabagira abatawe n'abagore abatawe n'abagabo abahuye n'ibibazo bitandukanye abafite ibibazo by'ubukene afite ibibazo by'inzara bindi bibazo byinshi cyane buri mwese azajya abasha kwihangana muri nosi ariko akaba abashije kubona kino kiganiro cyane inama nabagira ntabwo gusakuza mu kigeragezo ari wo muti ahubwo inama nabagira nuko buri wese yajya amenya ikigeragezo agezemo yego gusakuza ntibyabura no kurira ntibyabura ariko ukamenya uburyo witwara kandi kindi iyo nk'umumama nkanje wahuye n'ikibazo nk'iki buri wese abashaka kugira ngo agutesha umutwe azakubwira ati none isukari y'umwana nayibona noneho nimbara amavuta y'umwana nayaguha ariko ukanyemera tukaryamana rero uwaba yahuye n'ikibazo cyose nk'iki yamenya uwo ari we akamenya n'uburyo yitwara akamenya kurwana n'izamu ry'ikigeragezo arimo akabyereka Imana nubwo yaba adasenga ariko akiyegereza Imana akayerekaho kugira ngo uje kubwira umugabo w'abandi ngo none ku mwana buraye wampaye na 200 tugasambana cyangwa se tukagira ibindi bintu runaka dukora ntabwo iyo ariyo nama nabaha ahubwo inama nziza nabaha abankurikiranye n'ugutuza yaba yahuye n'ikibazo nk'iki ngiki agasenga Imana akaba ariyo yereka ibibazo bye kurenza uko wabyere ku mwana w'umuntu utari bugira ikina kumarira ashobora kugwereza uwo mucera kakanya abana bakarya agahita yongeraho ubundi burwaye nabwo ugasanga buje bwiyongereye kuri cya kibazo ufite rero numva inama naba hari uko wajya ahura n'ikibazo nk'iki ngiki yajya tuza akabyereka Imana akaba ariyo yereka ibibazo bye niyo nama mbona nabaho kuko nkanjye iyo nza kuba ntaritwararitse aka kanya mbafite n'indi nda ariko hamwe no gusenga Imana mba numva narafashe umwanzuro wo ko ngomba kurera abantu bana bagakura ku buryo batazahura n'ubuzima nk'ubwo nahuye nabwo yego ni cyo kintu ukunze guhura nacyo mu bihe nk'ibi bitoroshye nubwo kwihangana wihanganye ariko kugera kwihangana bikakunanira cyane bijyanye nuko hari ikintu cyiza kikazana imbaraga n'ubukana budasanzwe mu buzima uba ugiramo bwa buri munsi ubuzima nyuramo bwa buri munsi ikintu gikunda kumpungabanya nko mu isaha nka kabiri nikijyanye n'imibereho
kuko impamvu mbikubwira urabona abana bangana nka gutya umwana ashaka nkuriya uriya ucutse ukurikira aba bakurikira ashaka kuza akambwira ati mama nshaka umuneke kandi akawumbwira wenda nta nijana mfite mukanya kenya byarakagaruka akambwira ati mama nshaka iki uyu nguyu nawe akabarariza ashaka icyari bumwe kandi ntafu y'igikoma mfite nta mata mfite nta kindi kikuntu muhandi bumwe mpita ntekereza ibintu byinshi bigatuma binjyana kure ibyo rero nibyo bintu bikunda kumpungabanya cyane cyane ubuzima n'ibindi byose nk'ibyo byose rero hari uburyo nk'ubu ngubu rero tubwire nimero ya telefone yawe abantu bose badukurikiye n'abandi bifuza kugira icyo baganira nawe bize kuborohera cyane nomero ya telefone yanjye ni 07/8/2742 07/8/2742 iyo niyo imbaruyeho okay urakoze cyane reka ngushimire sinzi niba hari kandi kintu umva yende ushaka kongera kubyo twaganiriye mu buryo kugira ngo n'abantu badukurikiye nabo barusheho kumva no gusobanukirwa ubuzima bwa Perose n'ikintu wenda nakongera ku bantu badukurikiye abantu bafite umutima w'impuwe pe numva nabasaba ubufasha wenda bwo kugira ngo ubu buzima mbe nabuvamo kuko burangoye hari igihe ndyamasi abandi bagasinzira nkarara ntasinzire nibaza ibintu byinshi nibaza iherezo ryabyo nkibaza itangiro nkabura n'iherezo rero numva wenda ikindi kintu nakurikiza hari uko wenda umuntu wabafite umutima w'imbabazi w'impuhwe ashobora kugira ikintu yaba yakora ku buryo wenda ababana bazamuka byibuze yego icyo nicyo numvaga narenzaho nukuri kamushimiye cyane mu buryo bwimazeyo kandi n'ibindi byose ngire ngo ni inama ni inyunganizi muganiriza nabishoboye kugira ahantu wamusura cyane ko nabana b'u Rwanda nturiye ko ari abana be gusa nabana ejo bazavamo abayobozi bazavamo abandi bantu bakomeye cyane bakagira gishyane bahindura kuri societe nyarwanda rero ni byiza cyane ko tubarebera mu ishusho nk'abacu kuruta kubarebera ko ari nk'abandi mu buryo kugira ngo turusheho kuzuzanyirira reka ngushimire cyane urakoze cyane kandi ukomeze nakomere yego ukomeze urwane nubwo byagenda gute nziko Imana byifuza kutugirira nibyiza mu migambi Imana myiza gufitiye iyi ntabwo irimo yego kubwo irinzira izakugeza kuri iyo migambi myiza y'Imana rero yitwaremo neza ibintu bikomeze kugenda neza cyane kurundi ruhande reka nshimira abantu babanye natwe nshimira abantu baduha amakuru nshimira abantu batugira inama nshimire n'abandi bantu bose bagenda batwira ko turi kumwe namwe mwese rwose mugerageza kugira ngo musenye ibyubatswe Imana iborohereze kandi ibababarira ibyaha byanyu kuko ntiwamuzi n'ibyo mukora nirimanira bakunda mwese kandi bafuza kwagira neza ari wowe udukurikiye ari wowe ugiye gukora mwese Imana bagire neza cyane ndabakunda nakagaruka mukomeze kugera natwe twari turi mu karere ka Ngoma ni mu murenge wa Sake ni byiza cyane ni mu burasirazuba bw'u Rwanda Imana ibahe umugisha turabakunda mukomeze kugira ibihe byiza Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.